What's up my people? Hi, muraho neza ubukunzi ba Needed Tech. Uzisi muri iki gihe kubona akazi mu gihugu cy'u Rwanda biragoye. Abenshi mu rubyiruko bari gusoza amashuri yabo bakarangiza kwiga, abadafite igishoro cyo gutangiza business zabo kugira ngo batangire kwikorera ku giti cyabo, biri kurangira babuze ibyo gukora bakaba bashomeri. Ibyo nibyo bikomeje kugenda bituma abenshi mu rubyiruko bayoboka social media, bahinduka aba content creator bagamije gukorera amafaranga aturutse ku mbuga nkoranyambaga. Ibyo rero nibyo bikomeje kugenda bituma abenshi bahindurirwa ubuzima, abenshi babona amafaranga aturutse kuri social media, ariko abandi bagakora bagategereza ko bazabona amafaranga bagaheba. Uyu munsi rero tugiye kuba twababwira social media zihemba hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse na social media zidahemba. Ari nayo mpamvu abamenye amakuru ya nyayo ya social media zihemba abantu bari mu gihugu cy'u Rwanda bamaze gutera imbere, ariko hakaba hari abandi nanone bagikorera kuri social media ariko bataratangira kubona amafaranga. Ni ibintu bibabaje cyane kuba buri kwezi ugura mega zawe cyangwa internet yawe, ukaba ufite smartphone yawe, ariko buri kwezi ukaba nta mafaranga winjiza. Uyu munsi rero tugiye guhera kuri social media zigera kuri 3 zidahemba abantu bari hano ngaha mu gihugu cy'u Rwanda. Urubuga rwa mbere rudahemba abanyarwanda ni urubuga rwa Facebook. Abanyarwanda hafi ya bose bakoresha urubuga rwa Facebook, ariko nta muntu n'umwe urukoreraho amafaranga. Gusa abenshi bahinduka ibyamamare, ugasanga umuntu yabaye icyamamare mu gihugu cyose, abantu baramuzi, ariko nyamara nta mafaranga bimwinjiriza. Kugira ngo ube wabona amafaranga kuri Facebook bigusaba kugira ngo ube ufite ibintu wamamaza, ube ufite ibicuruzwa uri kugeza ku bakiriye. Urugero wenda ukabucuruza nk'inkweto, ukagenda upostinga amafoto yazo kuri Facebook, ugashiraho n'ibiciro, hanyuma abakiriye bakazibona bakaguhamagara ugatangira gucururiza kuri Facebook. Ubwo nibwo buryo bwonyine bushoboka wakorera amafaranga kuri Facebook. Mumenye neza ko urubuga rwa Facebook igihugu ruhembamo muri East Africa ni igihugu cya Kenya. Naho ku banyarwanda bo kugira ngo babone monetize ya Facebook ni ibintu bigoye. Urubuga rwa kabiri rudahemba abanyarwanda ni urubuga rwa Instagram. Instagram ni urubuga rw'abasirimu, abantu benshi b'ibyamamare bakoresha hano mu Rwanda, ariko narwo ntago rwaba monetize ku bantu bari hano mu gihugu cy'u Rwanda. Urubuga rwa Instagram narwo bisaba kurukoresha muri ubwo buryo, ukaba ufite umuntu wamamariza ku giti cyawe, ukamenyekanisha ibikorwa bye, akakwishura ku giti cye, atari ukuvuga ngo Instagram yo izaguhemba. Nanone urubuga rwa gatatu abanyarwanda benshi bakunda gukoresha, ariko rukaba rutaba monetize ngo rubinjirize amafaranga, ni urubuga rwa Twitter cyangwa se urwo basigaye barise X muri iyi minsi, nyuma y'uko rwaguzwe n'umukire wa mbere ku isi ariwe muzi nka Elon Musk. X ni urubuga rukunda gukoreshwa n'abayobozi cyane ndetse n'abantu bose muri rusange, ariko uru rubuga narwo ntabwo ruhemba abanyarwanda. Abantu bose bakoresha izi social media maze kuba nakubwira ni abantu bahinduka ibyamamare, ugasanga ahantu hose anyuze baramuzi, yabaye icyamamare, ariko nyamara urwo rubuga akoresha nta mu bijyanye n'amafaranga na finance nta kintu na kimwe bimwinjiriza. Rero tugeze kuri za social media ebyiri zihemba abanyarwanda zikabinjiriza amafaranga, aho bamwe batangiye kuba bareka akazi bakoraga mu buzima bwabo bwa buri munsi, ahubwo bakayoboka izi social media ebyiri ngiye kuba nakubwira, kubera ko arizo ziri gutanga amafaranga menshi. Urubuga rwa mbere rwahinduye ubuzima bwa benshi hano mu Rwanda ndetse rukomeje no kubuhindura, ruhemba abantu bo ku isi hose
ruhemba abanyarwanda ni urubuga rwa YouTube. YouTube ni rumwe mu mbuga nkoranyambaga ruhemba neza abanyarwanda, aho mugenda mubona abantu benshi babigize umwuga, ba Kiramani, bari abakora ibiganiro, ba Murungisabe, bariya ba Murindahabi Irene, ugasanga nyine abantu bayobotse urubuga rwa YouTube. YouTube abenshi mu banyarwanda usanga ari abinjiza n'ageze kuri miliyoni 10 ku kwezi kumwe bayakuye ku rubuga rwa YouTube. Rero uru rubuga rwa YouTube ni rumwe mu mbuga nkoranyambaga nashishikariza urubyiruko rw'abanyarwanda kuba bayoboka bakarukoresha, kuko gukoresha urubuga rwa YouTube ntabwo ari uguta umwanya w'ubusa, ahubwo YouTube ni akazi nk'akandi. Izi social media natangiye nkubwira, yaba Instagram, yaba Facebook ndetse na X, izi zo nizo gukoresha mu buzima busanzwe, uganira n'inshuti zawe, uspendingaho time yawe, ariko utexpectinga kuba wakuraho amafaranga. Ariko YouTube abanyarwanda benshi yamaze kubahindurira ubuzima, abenshi bamaze kuyikuramo byinshi. Hari benshi bubatse amazu babikesha YouTube, hari benshi baguze amamodoka babikesha YouTube, hari benshi muzi bahembwa na YouTube. YouTube rero ni rwo rubuga rwa mbere ruhemba neza mu Rwanda. Nashishikariza abanyarwanda bose kuba baruyoboka bagatangira kurukoresha. Rero icyo usabwa kugira ngo utangire guhembwa na YouTube, urasabwa gufungura channel cyangwa se umuyoboro kuri urubuga rwa YouTube, hanyuma ugatangira gushiraho video, wakuzuza abasubscribers 1000 ndetse na watch time 4,000, cyangwa se abakurebye barebye amasangana n'4,000, hanyuma ugafungura monetize, ugatangira kujya uhembwa buri kwezi nk'abandi bose. Ibyo byose rero nimuza kugaragaza ko mwakunze iyi video, tuzabereka uburyo step by step, uburyo watangira ufungura YouTube channel, uburyo washiraho video ya mbere, uburyo wakoresha ukuzuza watch time 4,000, hanyuma nawe ugatangira gukorera amafaranga aturutse ku rubuga rwa YouTube. Ibyo byose ni mu bidusaba hasi muri comment, tuzabikora. Nanone urubuga rwa kabiri ni urubuga rwa TikTok. TikTok yatangiye idahemba hano mu gihugu cy'u Rwanda, ariko murabizi ko muri iyi minsi abantu bari gufungura international account, kandi nanone hakaba hari n'ubundi buryo bwari busanzweho bwo gukora live kuri TikTok, abantu bakaguha amagift, hanyuma ugatangira kwinjiza amafaranga. Urumva rero izi social media ebyiri ababimenye kare bagatangira kuzikoresha, ziri kuba byarira umusaruro. Wenda namwe muze gukora ubushakashatsi, muri buze kuba mwambwira abantu bifuza kuba ba content creator bagatangira kwinjiza amafaranga aturutse kuri social media. Mugomba gukoresha YouTube, mugakoresha na TikTok, niho honyine hahemba mu gihugu cy'u Rwanda. Mukagabanya gutakaza umwanya wanyu munini kuri izi social media twatangiye tubabwira, yaba Facebook, yaba Instagram, yaba X ndetse n'izindi tutavuze, harimo nka za Snapchat n'izindi. So rero icyo tubasaba, ahangaha YouTube channel, ikintu tugiye gukora, tugiye kubigisha ibijyanye no gukorera amafaranga online biririyo, apana babandi bazana ibintu bya scam ngo Facebook ngirahemba. Facebook abantu ihemba ni abantu bo mu gihugu cya Kenya. Turagusaba kugira ngo ukore subscribe, reba munsi y'iyi video gato kuri iyo buto y'umukara yanditseho subscribe, ukandeho, fungura akazugira kambere kuri all notification, kugira ngo video zose ziri mu tuntu tububwenge, zirimo amakuru y'ingenzi yagufasha kwiteza imbere, ujye uzibonera ku gihe. Ikindi kintu tugusaba ni ugukanda like, dukandira like nako gakumwe k'ikiganza kurebye hejuru,
nubisoza duhe igitekerezo cyawe hasi muri comment. Nawe nimba wumva wifuza kuba umu content creator, andika content creator hasi muri comment, ubundi ibintu byose bikomeze kugenda neza. Nanone ntiwibagirwe kuba washaringa iyi video kuri bagenzi bawe, nimba ubona hari umuntu yafasha, nimba ubona hari amakuru y'ingenzi arimo ushobora gufasha urubyiruko rwo mu Rwanda, yisharinge mu magurupe ubamo ya WhatsApp n'ahandi hatandukanye. So bye bye, after la vista.